sigara chicharo nyamaka wewe hura kwisonga uno mare kuduida nyamaka wewe uture twose muri kwisonga tura dutaburiyo twimihigo umugabo n'umugore baricara mu rugo n'abana bagahiga icyo bazageraho twagara buriya yaduteye inkunga cyane yankunganire kuburyo ubwo n'umuhinzi wari wese afite imbaraga n'ubushake bwo kubikora kubera president wa republika wampaye inka ndafumbira nkeza bunda ry'ibishyimbo rwose ndasarura twe dusarura buri kwezi twe tujya kuri sako tukazana amafaranga Reka ngusuhuze wo ukurikira ikiganiro nyamagabe mu iterambere cy'uyu munsi. Iki ni ikiganiro mugezweho n'imparirwa mihigo z'akarere ka Nyamagabe. Hashize amezi 8 akarere ka Nyamagabe gasinye imihigo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imyinshi muri iyo mihigo uyu munsi imaze kweswa, indi nayo iri mu nzira zo kugira ngo yeswe ku kigero cyiza. Mu kiganiro nyamagabe mu iterambere cy'uyu munsi tugiye kureba umuhigo ku wundi aho ugeze weswa ndetse n'imaze gukorwa kugira ngo weswe. Muri kiganiro kandi turibanda cyane ku mihigo idasanzwe yagaragaye muri uyu mwaka w'imihigo wa 2016-2017. Imwe muri yo twavuga nk'ikibuga cy'indege cyubatswe mu karere ka Nyamagabe ndetse na IDP mode idasanzwe izagaragara mu mashuri ya etaje iri kubakwa imugano ho mu karere ka Nyamagabe. Iki ni kiganiro Nyamagabe mu iterambere, nge ndi Theo Breze Kigabo, ngira kibateguriye nange kukibagezaho. Ikaze kuri mwese. Rwanda rurakataje mu iterambere rirambye. Ibi byabereye benshi b'amahanga bibaza ibanga abanyarwanda tugendana. Twe twambaye ikirezi tuzi ko kira. Tuzakomeza tubahige kuko intori zirusha intambwe dutuje gukurira ku mihigo. Imihigo y'akarere ka Nyamagabe mu mwaka wa 2016-2017 twahize imihigo 71. Muri iyo mihigo 38 iri mu rwego rw'ubukungu. Imihigo 18 iri mu rwego rw'imibereho myiza y'abaturage, naho imihigo 15 ikaba mu miyoborere myiza ndetse n'ubutabera. Ibikorwa byatoranijwe byashyizwe mu mihigo byatoranijwe hashingiwe ku byifuzo by'abaturage. Abaturage bagaragaza ibyo bifuza byakorwa kandi byahindura imibereho myiza yabo irushaho kuba myiza. Ikindi kandi hashingirwa no kuri gahunda za guverinoma muri za nkingi enye, hakarebwa ibyerekezo bigari by'igihugu, icyerekezo 2020, gahunda y'imbaturabukungu ndetse na gahunda ya guverinoma y'imyaka 7. Iyi mihigo iri mu nkingi zose za guverinoma yahizwe itangiriye ku rwego rw'umuryango. Turicara mu mudugudu, umuturage wese agatanga ibitekerezo, yarangiza akiha n'ingamba z'uko azabigeraho. Mu bihingwa ngandurarugo muri aya mezi atandatu abanza y'umwaka w'imihigo, twahuje ubutaka hahingwa ibirayi kuri hegitari 1,681, ibishyimbo kuri hegitari 9,633 ndetse n'ibigori kuri hegitari 9,754. Abahinzi ubwabo barihamiriza ibyiza byo guhuza ubutaka buhingaho igihingwa kimwe cyatoranijwe. Natangiye ndi umuntu uhinga ibiro bitarenga 200. Ntago nari nzi, numvaga banavuga ngo toni nkumva ko ntazi icyaricyo. Aho nagiriye mu mahugurwa nkamenya kurwanya indwara n'ibyonyi, nkamenya gukurikirana igihingwa cy'ikirayi mu murima. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu niguriye moto, maze kugura n'imodoka. Imodoka twayiguze 30,000,000 niho tukiyigura. Moto yo twari tuyimaranye iminsi, moto yari yayiguze 2,200,000. Mu guhangana n'imbogamizi z'ubutaka busharira, gukoreshishwagara imbuto z'indobanure ndetse n'izindi nyongeramusaruro n'igisubizo kirambye. Ibi kandi nibyo bidufasha kubona umusaruro ukwiye kuri hegitari. Leta yashyizeho gahunda ya nkungane ku fumbire mvaruganda. Ubuhamya bw'imparirwa mihigo birahamya ko ku rugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Twagara buriya yaduteye inkunga cyane, yankunganire, yaduteye inkunga ku buryo abahinzi bose iyo tubigishije
dukurikije uko tubibere ku by'ubuhinzi bose bamaze kubijijukirwa ku buryo ubona umuhinzi wari wese afite imbaraga n'ubushake bwo kubikora mu bihingwa ngengabukungu icyayi cy'u Rwanda cyahogoje amahanga akarere ka Nyamagabe kabarizwa n'inganda ebyiri zigitunganya ibi ni byo bituma twongera ubuso giteyeho umwaka ku wundi muri aya mezi atandatu hegitari 143 nshya zateweho icyayi maze toni 244 zitunganirizwa mu nganda zacu za Nyamagabe akarere ka Nyamagabe ubu kari mu turere ducumbikiye inganda nyinshi zitunganya ingufu z'amashanyarazi mu gihugu aya mashanyarazi ntabwo acejeje abaturage gusa ahubwo nibo ba mbere bayahabwa mbere y'uko yerekeza ahandi ingo 550/660 zari ziteganyijwe ubu zimaze kubona amashanyarazi mu ngo zabo mu rwego rwo guteza imbere imiturire iboneye cyane cyane mu cyaro imirimo irarimbanyije mu mudugudu w'icyitegererezo mu kagari ka Sovu uho mu murenge wa Mugano ahari kubakwa IDP modo y'icyitegererezo ndabanzana nashimire perezida Paul Kagame yuko ari umusaza ushoboye cyane avuga ati abantu nibature heza bagezweho iterambere amazu amashanyarazi n'umuhanda mwiza inaha dusa nkaho twa twasigajwe inyuma n'amateka mbega gutuzwa mu mazu meza muhazanya amashuri ye nayo mataje ntabwo twari tuyazi bamwe none yahageze ayo mazu meza rero nayo ni nkaho tuvanywe muri nyakatsi ibyo naryo ni iterambere muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 dusatira umusozo gahunda y'imbaturo y'ukungu ya kabiri IDPRS2 ndetse n'icyerekezo 2020 intego yo kwegereza abaturage amazi meza n'impakanizi y'umuzingi aha niho tuvoma imishinga yo kubaka imiyoboro y'amazi ifasha mu gukwirakwiza amazi meza mu duce twinshi tw'akarere ka Nyamagabe aya mezi atandatu turangije asize imiyoboro ibiri y'amazi yuzuye abaturage basaga 2000 bavoma amazi meza hafi yabo kuvoma umwana yajyaga kuvoma kamara nk'amasaha 2 cyangwa 3 ubu ngubu ni igisubizo twabonye igisubizo rwose imirimo irakorwa amasuku tukabona amazi yo kunywa meza n'abana ntabwo bagipfusha umwanya ubusa urwego rw'ubwikorezi twahize benshi imirimo yo kubaka umuhanda w'amabuye wa kilometero 0.6 mu murenge wa Tare muri santere ya Gasarenda igeze ku kigero cya 39 Gasarenda bitewe n'uko ivumbi ryari ritumereye nabi ivumbi rizagabanuka mu mazu yacu tugira isuku mu byo ducuruza uyu muhanda numara gukorwa icyo kijyanye n'ubuhahirane kizoroha hagati y'umurenge wa Tare n'imirenge ya za Buruhukiro za Mushubi ndetse na Gatare imirenge yo hirya iriya nayo imirimo yo kubaka ikibuga cy'indege ntoya igeze ku kigero cya 95% isozwa mu rwego rwo kongera umusaruro no guhanga imirimo idashingiye ku buhinzi ibikorwa remezo nk'amasoko amahoteli byashyizwemo imbaraga isoko rya kijyambere rya Gasaka imirimo igeze ku kigero cya 38% naho imirimo yo kubaka hoteli Nyungwe Backpackers irakomeje mu nkengero za Nyungwe naho isoko riciriritse ryaruzuye mu miko mu murenge wa Cyanika ibikorwa remezo byose kandi byagize uruhare mu guha akazi abantu 1921 harimo abagabo 1097 ndetse n'abagore 824 imahirwa mihigo kuzigama bimaze kuba umuco ibigaragaza n'ubwitabire bw'abagana ibigo by'imari mu karere ka Nyamagabe abanyamuryango bashya barisukiranye mu gufunguza konti mu bigo by'imari byegiriye Rwanda bya Sako bakabitsa ndetse ntibatinye no kwaka inguzanyo ngo biteze imbere akarere ka Nyamagabe turi imparirwa mihigo mu kugira amashyamba menshi hano dushingira kudakura mu ruge twongera ubuso bushya ndetse tunavugurura amashyamba ashaje muri aya mezi atandatu hegitari 253 zatewe amashyamba naho hegitari zisaga 19 ziriho amashyamba ashaje zirasazurwa ngo nta misoro nta mahoro amahoro yahungabana iyi mvugo ni ukuri ibi byatumye muri uyu mwaka w'imihigo haigwa kongera imisoro ikagera ku mafaranga miliyoni zisaga 998 aya mezi atandatu tukaba tuyashoje dukusanyije miliyoni 304 imihigo kandi ya 2016-17 ni imihigo mu by'ukuri uyu mwaka igaragaza udushya ndetse ikaba ari n'imihigo mu by'ukuri ubona iriho igenda ituganisha ku cyerekezo dushaka kuganamo 2050 muri utwo dushya navugamo nk'iki kibuga cy'indege gitoya
duhagazeho twiyubakiye navuga nkaho to dutunganya umudugudu w'icyitegererezo ibizwi nka IDP Model Villages turiho twubaka mu murenge wa Mugano ariko none ukaza budasanzwe kuko na hantu harimo inyubako nk'amashuri zizagaragara zigerekeranye inzu z'amagorofa ni ibintu bidasanzwe mu mirenge y'icyaro cyangwa se ahantu h'icyaro kuzamukira mu iterambere abanyarwanda twabigize muhigo ibi byatumye hashyirwaho gahunda ya VUP maze natwe nk'imparirwa mihigo tuyakirana na yombi maze abatuye Nyamagabe ibavana mu bukene batera intambwe igana heza amezi atandatu dusoje imiryango 2,186 yahawe akazi k'imirimo y'amaboko naho imiryango 3,304 ihabwa inkunga y'ingoboka ibafasha kubona iby'ibanze mu mibereho yabo ya buri munsi ndetse imishinga y'imiryango isaga 500 ihabwa inguzanyo muri gahunda ya financial services uku gufasha abatishoboye kandi kwageze no kubacitse ku ishumu rya jenoside yakorewe abatutsi badafite aho baba maze imiryango 20 itangira kubakirwa amazu yo kubamo kugira ngo itandukane no kuvirwa ndetse no gucumbika Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ati gira inka munyarwanda iyi gahunda itumye abanyarwanda abatunzi byarabonwaga nk'inzozi nayo uyu mwaka yashyizwe mu mihigo maze inka ziratangwa izindi ziriturwa aya mezi atandatu dusoje imiryango 156 yabonye inka muri gahunda ya gira inka guteza imbere uburezi muri uyu mwaka nabyo byashyizwe mu mihigo maze twiyemeza kubaka ibyumba by'amashuri 39 ndetse n'ubwiherero 72 muri aya mezi atandatu dusoza ibyumba 21 byamaze kuzura neza biteye amabengeza ndetse abana batangiye kubyigiramo u Rwanda ruteye imbere niyo mpamvu rutuye bagomba kuba bajijutse ibyatumye bataye amashuri basubira mu ishuri ndetse n'abayacikirije kera bafashwa kwiga gusoma kwandika no kubara abakuzi 3,312 bigishijwe gusoma kubara ndetse no kwandika ubuzima buzira umuze niyo soko y'amajyambere iyi mvugo ngira ngo nta ukishidikanyaho mu gufasha imparirwa mihigo za Nyamagabe kugira ubuzima buzira umuze abatuye Nyamagabe bashishikajwe kujya mu bwisungane mu kwivuza kugira ngo bafashanye mu kuvuzanya abagore babyara barindwa impanuka zaboneka igihe cyo kubyara maze babyarira kwa muganga muri gahunda yo kubyara aho umuntu ashoboye kurira ababyeyi bashishikazwa kuboneza urubyaro abakoraga ingendo ndende bagana amavuriro ndetse rimwe na rimwe bikabaviramo ingorane zitandukanye bavunwa amaguru ubakirwa inyunganire na vuriro poste de sante eshatu hafi yabo mu bufatanye n'abaturage n'inzego zitandukanye ndetse harimo n'abafatanyabikorwa hari impinduka nziza iri mu kugaragara mu mibereho y'abaturage hano mu karere ka Nyamagabe ibyo nabivuga nshingiye mu nzego eshatu hari mu rwego rw'uburezi hari mu rwego rw'ubuzima hari no mu rwego rwo kureba impinduka nziza iri mu baturage batishoboye u Rwanda rumaze kuba intangarugero mu ruhando rw'amahanga mu miyoborere myiza ibi natwe nk'imparirwa mihigo byaduhaye ishema maze bitwongerera imbaraga zo gukomeza kwenyegeza iki gicaniro cy'imiyoborere myiza gahunda y'ukwezi kwawe imiyoborere myiza kurakorwa ndetse hakorwa n'igenzura ry'uko abaturage bahabwa serivisi mu bigo binyuranye iya gahunda yo kwishakamo ibisubizo y'umuganda ishyirwamo imbaraga mu kongera ubwitabire bituma n'agaciro kawo kiyongera kubera ibikorwa by'indashyikirwa byagezweho hifashishijwe umuganda umuganda tuwakira cyane kuruta mbere uko byari bimeze kandi kubera umuganda amashuri dusigaye twibakira amashuri dusigaye twubakira abatishoboye gukora mbese ibikorwa remezo byose tukabikora neza tuharura imihanda nta kibazo tukigira cy'imihanda ubuhahirane nta kibazo tugifite ku by'imihanda abaturage bashishikarizwa kugira uruhare mu bibakorerwa maze bituma ubwabo bagira uruhare rutaziguye mu itegurwa ishyirwa mu bikorwa ndetse n'isuzuma ry'imihigo bihereye mu muryango mu gutangira serivisi nziza ahantu haboneye kandi hagendanye n'icyerekezo cy'u Rwanda inyubako y'akarere nshya yaruzuye imirimo yo kubaka ibiro by'umurenge wa Kamegeri igeze ku kigero cya 68% indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda bishyirwa imbere maze gahunda ya Ndi Umunyarwanda ihabwa intebe kuva ku mudugudu kugera ku karere ubufatanye ku nzego zose nibwo butumye iyi mihigo yeswa imparirwa mihigo za Nyamagabe turi urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere twiyemeje kwesa imihigo uko twayisinye kandi tukayesa ku bufatanye nk'uko bigaragazwa n'uruhare rwa buri wese kuva umuturage mu mugenerwabikorwa ariko akaba n'umufatanyabikorwa mu mihigo abafatanyabikorwa bacu ku rwego rw'akarere
bagira uruhare muri ya mihigo ihindura imibereho y'abaturage kugira ngo irusheho kuba myiza. Turashimira cyane abaturage, turashimira inzego zose kuva ku nama njyanama, tugashimira abafatanyabikorwa bibumbiye mu ihuriro ry'abafatanyabikorwa ku rwego rw'akarere, inzego zose dukorana ku rwego rw'akarere, dushimira n'abakozi bagira uruhare mu gushyira mu bikorwa iyi mihigo. Tugeze mu cyiciro cya mbere cy'amezi atandatu, kandi no mu gihe gisigaye imihigo nk'uko twayisinye tuzayesa ku bufatanye. Imihigo irakomeye kandi irakomeje. Uruhare rutaziguye rwa buri wese mu muryango kugera ku karere ni ryo banga twifashishije none umusaruro ubaye kwesa imihigo. Nubwo intambwe itewe ishimishije, urugendo rw'iterambere rwo ruracyahari. Gusa ubushake n'ubushobozi ntawe utwigimba, kandi nta shiti ko intego yo kugana heza izagerwaho. Imparirwa mihigo za Nyamagabe, urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Reka nize mbashimira mwe mwakurikiye ikiganiro Nyamagabe mu iterambere cy'uyu munsi. Iki ni ikiganiro mwabonye aho imihigo y'akarere ka Nyamagabe igeze ishyirwa mu bikorwa. Ngira ngo mwabonye ko imyinshi imaze kweswa ku kigero cy'100%, ndetse iyindi ikaba iri mu mirimo ya nyuma kugira ngo nayo yeswe. Iki ni ikiganiro Nyamagabe mu iterambere. Ngiye Diteho Breze Kigabo, ni njye nakibateguriye, ni nanjye ukibagejejeho. Ibihe byiza kuri mwese.